Kwiga Ikinyarwanda. Kumenya gusoma ni ingenzi mu buzima. Ntiwajijuka utazi gusoma. Iki ni ikiganiro Twiga Ikinyarwanda kigenewe abanyeshuri biga mu mwaka wa mbere w'amashuri abanza. Gikorwa n'ikigo gishinzwe guteza imbere uburezi mu Rwanda ku bufatanye na USAID Somumenye, ku nkunga y'ikigo cy'Abanyamerika gishinzwe iterambere mpuzamahanga USAID. Mume urubuga some abanyeshuri bo mu mwaka wa mbere w'amashuri abanza ndabasuhuje. Bahaye ikaze mu isomo ry'uyu munsi kuri radiyo. Muri kumwe n'umwarimu wanyu Françoise. Murasabwa gutega amatwi mwitonze amabwiriza mbaha. Muriteguye? Muri abana beza. Reka dutangire. Banyeshuri, isomo ry'uyu munsi riribanda ku gusoma gakuru karimo inyuguti n'igihekane mwize. Mukunda gusoma se namwe? Kugira ngo mubashe kuza gusoma neza ko gakuru, hari igihekane kiza kugarukamo kenshi, nshaka ko tubanza gusubiramo. Ngaho nimukurikire. Igihekane kiza kuza kenshi mu gakuru kacu ni sha. Musubiranemo nanjye sha. Ngaho nimukivuge mwenyine. Murakoze cyane. Hanyuma se, igihekane sha. Murumva cyaba kigizwe n'izihe nyuguti? Ngaho bwira umuntu mukuru muri kumwe cyangwa uzivuge mu ijwi riranguruye niba uri wenyine. Murakoze. Igihekane sha kigizwe n'ingombajwi sa na ha. Reka mbahe ingero z'amagambo arimo igihekane sha. Ishusho, ishuka. Ishusho, ishuka. Ushobora noneho nawe gutekereza ingero z'amagambo arimo igihekane sha. Ayo magambo ashobora kuba amazina y'ibintu bisanzwe mushobora no kubona iruhande rwanyu, amazina y'abantu cyangwa se amazina y'ahantu. Ngaho nimubwire umuntu muri kumwe amazina mwatekereje. Nizere ko buri wese yagerageje kubona ayo mazina akayabwira umuntu bari kumwe cyangwa akayavuga mu ijwi ryumvikana niba ari wenyine. Niba mwabikoze, ngaho nimwihe amashyi. Amwe mu magambo mushobora kuba mwabonye arimo igihekane sha harimo shami, shagasha n'ishati. Murumva ko muri ayo magambo mbabwiye harimo izina ry'ikintu ishati, izina ry'ahantu shagasha n'izina ry'umuntu shami. Ni byiza cyane kwiga Ikinyarwanda. Babyeyi, nk'uko maze kubivuga, isomo ry'uyu munsi riribanda ku gakuru umunyeshuri yisomera. Uyu munsi abanyeshuri baraza gukora umwitozo wo gusoma gakuru kari mu bitabo byabo. Niba umwana adafite igitabo cy'Ikinyarwanda mu rugo, wagisanga kuri murandasi ku rubuga rwa REB rwitwa e-learning.reb.rwa. Muraza rero kurambura ku rupapuro rw'156 tujyane. Niba kandi utabasha kubona igitabo, ntugire ikibazo, urakomeza gufasha umwana gukurikira isomo. Reka twumve aka karirimbo mu gihe mwitegura. Mugeze utemutsa, binyongera amazi, dore nguye kwiga.
Turasoma inkuru yitwa Shami Sheja na Gashema. Ku bafite ibitabo byanyu by'Ikinyarwanda, murambure ku rupapuro rw'156 kugira ngo tuze kujyana. Ku badafite ibitabo namwe, muze gukurikira neza uko nsoma kugira ngo bize kubafasha gusubiza ibibazo byo kumva umwandiko. Mwese mwarambuye ku rupapuro rw'156. Nkuko nababwiye, uyu munsi turasoma inkuru yitwa Shami Sheja na Gashema. Dusubiranemo twese Shami Sheja na Gashema. Ni byiza cyane. Ngaho mwese nimurebe iyo shusho iri munsi y'umutwe w'inkuru yacu Shami Sheja na Gashema. Murahabona iki? Reka mfashe abadafite ibitabo gusobanukirwa n'ibiri kuri iyo shusho. Nge ndahabona abana batatu barimo guteka. Buri mwana muri abo batatu bigaragara ko afite icyo ari gukora. Siko se namwe abafite ibitabo mwabibonye? None se mugendeye ku mutwe w'umwandiko wacu Shami Sheja na Gashema, niyo shusho tumaze kuvuga iri mu nkuru, muratekereza ko inkuru yacu iza kuvuga kuki? Ngaho bwira umuntu muri kumwe icyo utekereza inkuru yacu iza kuvugaho, cyangwa ubivuge mu ijwi riranguruye niba nta wundi muntu muri kumwe. Ni byiza cyane. Nimuze rero kwibagirwa ibyo mwatekereje, kuko turaza kureba niba koko uko mwabitekereje ariko bimeze mu nkuru yacu nyuma yo gusoma. Reka rero mbanze mbakanya k'iminota 3 mubanze musoma inkuru yose. Mugerageze kuyisoma neza mwijwi rituje, hanyuma nanjye ndaza gukurikiraho murangije. Uko musoma mugende munyuza urutoki munsi ya buri jambo muri gusoma kugira ngo bibafashe gusoma neza. Ngaho nimutangire. Mwibuke kandi ko inkuru yacu iri ku rupapuro rw'156. Ndakunda gusoma mbiha umwanya uhagije, kandi iyo ukunda gusoma ufata neza ibitabo. Ababyeyi bamfashe, mwarimu na wamfashe, inkuru nziza mudusomera zidukundisha gusoma. Kandi iyo dusoma niko twunguka ubumenyi. Ngaho nimuduhe urubuga rwo gusoma. Nimuduhe urubuga rwo gusoma. Bana tujye dukunda gusoma. Nge buri munsi mfata iminota 15 nasoma ibitabo. Abana bazi gusoma.
bifasha abana kuzagera ku bushorishori bw'ubushobozi bifitemo iyo umwana ashobora gusoma burya ashobora no kwiga kandi yashobora kwiga agirira igihugu akamaro uko abana benshi bamenya gusoma ni ku bukungu bw'igihugu bwiyongera u Rwanda rukeneye abaturage bajijutse kugira ngo tugire iterambere ryihuse kandi rirambye twigisha abana gusoma mubyeyi higisha umwana gusoma tuza umwana gusoma gukurikiraho gusoma. Mugenda bansoma hari ibyo nza kwitaho. Ndajya nsoma buri jambo neza uko ryanditse. Ndajya nkurikiranya neza amagambo agize interuro kugira ngo yumvikane neza. Ndajya kandi nsoma nihuta naruhuke aho biri ngombwa ndetse nkoreshe n'amarangamutima bitewe n'ibyo nsomye. Ngaho nimukurikira uko nsoma kugira ngo namwe muze gusoma neza nkuko nabikoze. Biraza no kubafasha gusobanukirwa uko amwe mu magambo yagendaga bagora somwa igihe mwasomaga. Shami, Sheja na Gashema. Shami, Sheja na Gashema barategura amafunguro meza. Shami na Gashema barabaga igishuhe. Sheja mushiki wabo arabafasha kuronga inyama. Gashema we yagiye gushesha masaka. Naza arakata inyanya. Shami, Sheja na Gashema bafatanye guteka. Kwiga Ikinyarwanda. Abana, nizere ko buri wese yakurikiye uko nsomye. Reka nongere nsubiremo inshuro ya kabiri. Kubafite ibitabo, nimureke tugendere hamwe dusoma. Abadafite ibitabo namwe mukomeze munkurikira uko nsoma kugira ngo namwe muzajye musoma neza mugiye mufite ibyo musoma. Shami, Sheja na Gashema. Shami, Sheja na Gashema barategura amafunguro meza. Shami na Gashema barabaga igishuhe. Sheja mushiki wabo arabafasha kuronga inyama. Gashema we yagiye gushesha masaka. Naza arakata inyanya. Shami, Sheja na Gashema bafatanye guteka. Turimo gukurikira isomo ry'Ikinyarwanda rigenewe abanyeshuri biga mu mwaka wa mbere. Abana, muri uyu mwandiko tumaze gusoma harimo amagambo ushaka ko dusobanura kugira ngo bize kudufasha twese kurushaho kumva umwandiko wacu. Ijambo rya mbere ni igishuhe. Reka nsubiremo igishuhe. Dusubiremo twese igishuhe. None se bana, muzi icyo igishuhe bisobanura? Igishuhe bisobanura itungo borora rijya gusa n'inkoko. None se bana, mwaba mwarabonye igishuhe? Reka noneho nkoreshe ijambo igishuhe mu nteruro. Iwacu tworoye igishuhe. Abana, mushobora gukora indi nteruro irimo ijambo igishuhe? Ngaho nimuyikore muyibwire umuntu mukuru muri kumwe. Murakoze cyane. Nimukurikire twige ijambo rya kabiri. Ijambo rya kabiri ni
gushesha. Reka nsubiremo gushesha. Dusubiremo twese gushesha. None sabana muzi cyo gushesha bisobanura? Gushesha bisobanura gushakamo ifu. Ushobora gushesha amasaka, uburo, imyumbati, ugakuramo ifu. Ngaho nimutege amatwi, mbahe urugero rw'interuro irimo ijambo gushesha. Mama yagiye gushesha amasaka. Ni ukuvuga ko yajyanye amasaka aho bayasya ngo bayamukurire mifu. Abanyeshuri, mushobora gukora indi nteruro irimo ijambo gushesha. Ngaho nimuyikore, muyibwire umuntu mukuru muri kumwe. Murakoze cyane. Ngaho nimufata akanya k'iminota itatu, musoma inkuru yose mu ijwi ryumvikana inshuro ebyiri kugira ngo bize kubafasha gusubiza ibibazo ku nkuru. Ngaho nimutangire. Nizere ko buri wese yamaze gusoma inkuru ku nshuro ya mbere. Ngaho nimwongere musoma inkuru ku nshuro ya kabiri, hanyuma mukanya turasubiza ibibazo ku nkuru. Abana, umwandiko twasomye wabashimishije? Ese, muribuka ibyo mwari mwatekereje umwandiko uza kuvugaho
mbere yuko dutangira gusoma. None se ibyo mwari mwatekereje mwasanze bihura n'ibyo twasomye mu mwandiko. Reka turebe niba twumvise neza uko byagenze mu mwandiko twasomye, dusubiza ibibazo byo kumva umwandiko. Ikibazo cya mbere kirabaza ngo ni bande bategura amafunguro meza? Reka nsubiremo, ni bande bategura amafunguro meza? Ngaho bwira umuntu mukuru muri kumwe igisubizo cyawe. Niba uri wenyine nabwo wavuga igisubizo cyawe mu ijwi riranguruye. Murakoze cyane. Ndizera ko mwese mwabikoze neza. Abategura amafunguro meza ni Shami, Sheja na Gashema. Nimutege amatwi mbabaze ikibazo cya kabiri. Gashema yagiye he? Reka nsubiremo, Gashema yagiye he? Gira igisubizo cyawe umuntu mukuru muri kumwe, cyangwa niba uri wenyine uvuga igisubizo cyawe mu ijwi riranguruye. Murakoze. Nizere ko mwabikoze neza. Gashema yagiye gushesha amasaka. Mutege amatwi mbabaze ikibazo cya gatatu. Wowe ni akahe kazi ujye ufatanya n'abo mubana mu rugo? Reka nkisubiremo, wowe ni akahe kazi ujye ufatanya n'abo mubana mu rugo? Bwira igisubizo cyawe umuntu mukuru muri kumwe, cyangwa niba uri wenyine uvuga igisubizo cyawe mu ijwi riranguruye. Murakoze cyane. Nizere ko buri wese yasubije iki kibazo neza. Igisubizo ni iki? Akazi mushobora gufatanya mu rugo n'abandi harimo gukora isuku, koza ibikoresho, kuvoma amazi n'ibindi. Abana, ni irihe somo twakuye muri iyi nkuru twize? Bwira igisubizo cyawe umuntu mukuru muri kumwe, cyangwa niba uri wenyine uvuga igisubizo cyawe mu ijwi riranguruye. Mu nkuru twizemo ko tugomba gukorera hamwe n'abandi, ndetse ko tugomba gufashanya. Babyeyi, nimwibuke ko mushobora gufasha abana banyu gusubiramo amasomo mubatiza telefoni, hanyuma bagasubiza ibibazo byoherezwa n'ikigo gishinzwe guteza imbere uburezi mu Rwanda. Ukanda kanyenyeri, rimwe, gatatu, kane, akadirishya, hanyuma ugakurikiza amabwiriza. Ahangaha haboneka ibibazo ku banyeshuri bose guhera mu mwaka wa mbere w'amashuri abanza kugera mu mwaka wa gatandatu w'amashuri yisumbuye, harimo na TVT. Abana, byanshimishije cyane uyu munsi gusomera hamwe namwe inkuru Shami, Sheja na Gashema. Mwabyishimiye namwe. Dutega amatwi umukoro. Ni byiza cyane. Uyu mwandiko mukomeze musome ubwanyu, cyangwa musomera abo mubana mu rugo. Mukomeze kandi mukore imyitozo iri ku rupapuro rw'156, igikorwa cya karindwi kugeza ku cya cumi. Niba udafite igitabo cy'Ikinyarwanda, wabwira abo mubana inkuru twasomye uyu munsi. Wasoma kandi ibindi bitabo by'Ikinyarwanda
biraho mu rugo iwanyu. Muze kandi gukora umwitozo wo gushushanya umuntu uri kurya. Mu gihe muza gukora umwitozo wo gusoma, mugerageze gusoma amagambo n'interuro neza. Mugerageze kandi kwihuta no kuruhuka aho biri ngombwa. Ababyeyi namwe turabakangurira gukomeza gushishikariza abana banyu kwitabira iki kiganiro no kubafasha mu gihe barimo kugikurikira. Turabashishikariza kuzakurikira andi masomo y'Ikinyarwanda kuri radio. Mwakoze cyane kwigana natwe. Nimumfashe dushimire UNICEF batwemereye gukoresha indirimbo nziza mwumvise muri iki kiganiro. Barakoze cyane. Babyeyi, iri somo ry'Ikinyarwanda abana bize uyu munsi mushobora kongera kurisanga ku rubuga ikigo gishinzwe guteza imbere uburezi mu Rwanda gishyiraho amasomo atandukanye rwitwa e-learning.reb.rw cyangwa kuri YouTube channel yitwa Reb e-learning no kuri YouTube channel yitwa USAID Somo Menye. Kwiga Ikinyarwanda. Iki cyari ikiganiro Twiga Ikinyarwanda gikorwa n'ikigo gishinzwe guteza imbere uburezi mu Rwanda ku bufatanye na USAID Somo Menye ku nkunga y'ikigo cy'Abanyamerika gishinzwe iterambere mpuzamahanga USAID. Mume urubuga, some.